bigucange nkuko byancanze. Umuntu ushaka kumenya ko kurya imbada n'amandazi biri mu kintu kitwa ibihano Imana ihanisha abantu, byanditse he? Afate Bibiliya, ntabwo ndirirwa amasoma reka mubwira hano ari buze gusoma. Afate Bibiliya asome mu Balewi igice cya 26 ku murongo wa 26. Hari amagambo avuga ngo ngewe amadini y'iki gihe nyafata nka company za betting. Amadini? Amadini ni burani nk'amaduka ni nka za Lucky Bet buriya. Amadini cyane cyane amadini y'abarokore. Nyafata nka company za betting. Havumwe umuntu wese udahirimbanira imirimo yanditse mu gitabo cy'amategeko ngo ayikore. Bishatse kuvuga ngo nudakurikiza ibyanditse mu gitabo cy'amategeko kandi uvuga ko ukurikiza amategeko, iyi mivumo izagufata kubera yuko utasenze Imana mu buryo Imana ashaka kuyisengamo. Umunyamahanga uri hagati muri mwazunguka kugusumba, aribwo uzasanga indaya ziri guhirwa kurusha abasenga. Kubera iki? Ntizigeze zijya kwiteranya n'Imana, ariko we warahiye ngo uzubahiriza amategeko, ntiwayubahiriza. Umunyamahanga azakuguriza we kumuguriza, bisobanuye ngo uzikopesha ku mupagani kandi usenga. Ngo uwo mupagani azaba umutwe, wowe ubiki umurizo. Niko dusoma, uzaba umuyede mu ishantiye ukoreshwe na enjeniyeri w'umupagani. Aricyo kizatuma enjeniyeri azicara hari ari gutumura itaba ari kunywa inzoga, ajya kubwira ngo terura ubesha, terura ibuye wanjijiwe, terura ririya buye kandi usenga. Uzaba umurizo imbere y'abapagani. Reka mbaye ikaze mbashimira mwese mudukurikiye hano kuri Prophete Ezekiel TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nje nitwa Depiwa, kanizere ko mumeze neza aho muherereye hose, abari hano mu Rwanda, abari mu Burundi, namwe mwese muherereye hirya no hino hatandukanye mwumva ururimi rw'ikinyarwanda. Reka twizere ko mumeze neza cyane. Birashoboka ko kandi waba uri mu bihe bitoroshye. Reka nkubwire ngo hari igihe iryo yaba ari ishuri Imana yo kukunyuzamo kugira ngo irebe ko waza kurisohokamo uritsinze cyangwa se umeze neza, hanyuma uko witwara akaba ari byo bituma iza kugutabara. Nkuko mubibona hano imbere ya kamera zacu turi kumwe n'umukozi w'Imana musanzwe mumuza kenshi. Tukunda kuganira hano kuri Prophete Ezekiel TV, ariko birashoboka ko waba aribwo waba umubonye, aribwo waba usuye iyi YouTube channel yacu, hanyuma akaba aribwo umubonye, cyangwa se ubushize ukaba utaramubonye usanzwe udukurikira, ariko nta kibazo yakongera akivuga. Ni umuntu mukuru. Karibu kuri Prophete Ezekiel TV. Murakoze cyane. Nanjye nishimiye kuba nagarutse hano kuri iki gitangazamakuru cya Prophete Ezekiel TV. Yego. Amazina yanjye ni yayandi kubo tuziranye, ni Dusabeyezu Jeremy. Ndi umugabo, mfite umugore n'abana 4. Mba hano mu mujyi wa Musanze. Imana iduhana umugisha. Ndabona wifubitse menya akabeho k'imusanze ka akabeho kari gahari, imvura yari iri kugwa. Yego. Niyo mpamvu nanjye nambaye nyine nk'umuntu wahuye n'imbeho. Yego. Ariko ibyo tuzaniye nabyo birashyushye, birakonje nkuko uri kugaragara. Bimeze biti? Muraza kubyimenyera kuko nimwe murabirya. Nimwe muramenya niba bishyushye cyangwa bikonje. Ariko byanze bikunze nzi yuko hari ijambo nasomye muri Bibiliya rivuga ngo uko umuntu atekereza Imana niko ayibona, uko murabyakira niko birababera. Nimubyakira nk'ibikonje birabikonje, nimunabyakira nk'ibishyushye birabishyushye, nuko nguko. Imana uko uyifashe niko yibona. Yego. Imana uko uyifashe nuko nguko ikwiyereka nk'uko uyifata. Kuko nubundi Bibiliya iravuga n'umuhanuzi ari umuhanuzi. Bibiliya iravuga ngo umuhanuzi ahanura nk'uko kwizera kwe kungana. Burya umuntu aramutse muri we yizera ko Yesu yambara ikabutura, buriya no mwiyerekwa yajya abona Yesu yambaye ikabutura. Umunsi umwe hari umwana w'umuhungu yigeze ansetsa w'umuhanuzi, arambwira ngo yabonye Yesu ngo ari kugenda mu muhanda ngo yambaye amarineti. Noneho nge ikintu natekereje, naravuze ngo zari zirimo ngo zari rinete, ngo atwaye n'ibitabo mu ntoki, ngo aje guca urubanza. Ubwo rero naravuze mu by'ukuri kwerekwa aho yari yeretswe
ariko nk'uko nyine ijambo rivuze ngo ko umuntu yizera Imana niko ayibona, uko yatekerezaga Yesu yamutekerezaga ko agomba kuba yambaye rinete byanze bikunze. wasanga nawe yarazambaye uwo wabyeretswe, we ntazo yari yambaye, ariko wenda muri we yumvaga ko Yesu arwaye amaso, umuntu ukomeye agomba kuba yambaye rinete, ariko yibagirwa ko rinete burya ari iz'amaso. Ubwo nyine muri we natwe kera twiga nko muri primaire, ntabwo ndi uwa kera ariko ni kera hanje, twiga muri primaire umwarimu wabaga yambaye rinete wamubonaga nk'umunyabwenge uruta abandi, mbese ukabona ko muri we harimo ubwenge. Hari igihe rero icyo gitekerezo kijya mu muntu, wabona umuntu wambaye rinete ukumva ni umunyabwenge, kugeza ku rwego rw'uko n'Imana wumva byanze bikunze kubera ubwenge bwayo igomba kuba yambaye rinete. Igafite rinete n'uruhara. Ubwo rero uko umuntu abitekereza ni nako abibona, na karavate yatebeje, nuko nguko uko umuntu atekereza Imana niko ayibona. Aha, urakoze cyane. Kugira ngo ibintu byacu bigende neza, twibutsa abadukurikiye gukora subscribe, gukora share na comment, kugira ngo ibiganiro byacu mubigiremo mutange umusanzu wo kugira ngo bijye bibageraho bimeze neza ndetse binagere kure. Reka dutangirane n'isengesho, uze unadushyira imbere y'Imana. Ndabona Bibiliya uba wayifunguye, hanyuma tuze turiganiraho ijambo ry'Imana duteguriye uyu munsi. Karibu. Murakoze cyane. Reka dusenge Imana. Uwiteka Imana ishobora byose, twongeye kugushima yuko uduhaye kugera kuri uyu munsi no kuri iyi tariki no muri uku kwezi, icyubahiro n'ikibi cyawe. Amen. Aya masaha rero twicaye imbere yawe, tugiye kuganira ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Turakwinginze Mwami Imana ishobora byose, imbaraga zawe nizidusanganire, amahoro yawe menshi natuzeho mu izina rya Yesu Kristo. Mwuka wera tuyobore muri iki kiganiro. Amen. Kandi ibyo tugiye kuganira bitugirira umumaro, bigirira umumaro twebwe bari kubivuga, n'undi muntu wese uzabyumva aho azaba aherereye hose bizamugirira umumaro, kuko uri Imana ikomeye cyane. Ngaho komeza kubana natwe, udushyigikire, utwiyereke kandi udutabare. Ni mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'Umwuka wera tubisabye twizeye. Amen. Amen. Karibu n'ijambo waduteguriye uyu munsi, hanyuma tuze turiganiraho nyuma. Mbwira abadukurikiye, birashoboka ko wenda ugira akazi kenshi, wenda bitakorohera kubona uko wakurikira ijambo ry'Imana buryo urikurikira, wagiye nko ku rusengero akaba ari wo mwanya urambuye ubona wo kurikurikira. Ariko reka nkubwire ngo mbere ya byose burya ni Imana niyo iba yaduhaye impagarike, ikaduha ubugingo. Si byiza rero gufata imirimo yacu kugira ngo tuyiyirutishe. Niba uri ku rugendo ufite telefone, ushobora kujya kuri YouTube channel ukareba ijambo ry'Imana, bityo bigatuma urugendo rwawe wibereye mu Mana, cyangwa se uri gukora n'akandi kazi katakubuza gukurikirana, cyo ufungura wiyumvire ijambo ry'Imana. Niryo uyu mukozi w'Imana agiye kutugezaho, ariko abantu benshi bajya bakumva, ariko uri umuhanuzi, uri umuvugabutumwa, uri iki? Njyewe se kugira ngo tujye tumenya urwego tugufatamo, hato tutazagabanya amaranka yawe ugasanga mu by'Imana ubundi nta n'amaranka abamo. Cyakora mfite impano zirenze imwe, mfite impano zigera muri 5. Ubwo zose ndazicaranye, iz'Imana yampaye. Ni izihe? Ntabwo ari ngombwa ko nzivuga, nese ibyo ni ibanga ry'akazi. Okay, karibu. Nuko nguko. Cyakora kano kanya tugiye kuganira ijambo ry'Imana, kandi n'ijambo ry'Imana ubwaryo n'ubuhanuzi. Yego. Ndetse rirenze n'ubuhanuzi, kuko buriya nge muri iyi minsi ntabwo mvuze ko umwuka w'ubuhanuzi atari ngombwa cyangwa se atari mwiza, kuko nk'uko bivuze nanjye ndawufite. Yego. Ariko muri iyi minsi icyo nahitamo kuba umunyabwenge kuruta umuhanuzi. Kubera iki? Ubundi umuhanuzi yahanura, ahanura ibyo abwiwe. Muri make si uvuga, avugirwamo. Abwiwe nande? Abwiwe n'Imana. Umuhanuzi si uvuga, avugirwamo n'Imana. Naho umunyabwenge we iyo avuga kubw'ubwenge butuye muri we Imana yamuhaye. Buriya umuhanuzi atanga itangazo, Yego. ariko umunyabwenge watanga umwanzuro.
yego naho umunyabwenge n'umuhanuzi batandukaniye ntahitamo rero kuba umunyabwenge muri iki gihe kuko burya umwuka w'ubwenge niwo ukenewe cyane muri iki gihe kuruta umwuka w'ubuhanuzi. Ubushize tuganira hari ikiganiro twigeze dukorana nabonye waracyanditseho ngo ni uburyohe bw'icyaha ariko biterwa hari mwebwe mufite wenda ukuntu mujya mubushyiraho wari wanabivuze nari nabivuze birumvikana ariko sinumvaga ko ari yaraza kuba tayito y'ikiganiro. Muri kiriya kiganiro ndumva ariho nshobora kuba naravuze iri jambo rimeze gutya, naravuze ngo iyo umuntu ari umunyembaraga ariko atagira ubwenge, abafite ubwenge bakoresha imbaraga ze, bakoresheje ubwenge bwabo za mbaraga ze zikababyarira umusaruro. Nguha urugero ku muntu ushobora kuba afite imbaraga mu buryo bw'umubiri ariko hari n'undi udafite imbaraga mu buryo bw'umubiri ariko afite ubwenge. Wa wundi ufite imbaraga z'umubiri akaza kuba umuyede kwa wa wundi ufite ubwenge, noneho wa wundi ufite ubwenge akajya kubwira ngo terura amabuye akoresheje ubwenge bwe nawe ukoresheje imbaraga zawe. Rero njye mpitamo kuba umunyabwenge kuruta kuba umunyembaraga kuko Salomo yaranditse mu mubwiriza numva ari igice cya 9 yaravuze ngo ubwenge buruta imbaraga. Ubwenge buruta imbaraga. Ni byiza ko dushaka ubwenge rero kuko ufite ubwenge aruta umunyembaraga. Buri umuntu ari umunyabwenge. Umuhanuzi nta mbaraga akoresha ajya. Ubuhanuzi ubwabwo impano y'ubuhanuzi ni impano y'imbaraga. Ariko si impano y'ubwenge. Hani ndakeka bahanura uko bategetswe. Yego bahanura uko bategetswe ariko nanone bagahanura uko kwizera kwabo kungana niko twatangiye turi kubivuga. Icyo gihe rero iyo umuntu ahanura uko kwizera kwe kungana inshuro nyinshi ubuhanuzi bukurikiza aho ubwenge bw'umuntu bugeze. Niyo mpamvu uzasanga hari nk'umuhanuzi wo muri ADPR ahanura ati kujya muri Onapo ni icyaha ariko muri Zayoni ugasanga wenda atari ko ahanura. Rimwe na rimwe haregerera umuhanuzi ahanura bitewe na zone abamo nuko yakuze n'urwego agezeho mu kumva Imana kuko uko umuntu yumva Imana niko ayibona niko twabonye. Hagati aho rero Imana iduha ubwenge twese abakurikiye kino kiganiro kuruta uko itugira abahanuzi itugira abanyabwenge ahubwo. Yego yakoze cyane. Reka dukomereze ku ijambo ry'Imana rero. Imana idufashe cyane kandi muri iki kiganiro cyangwa se niba ndabyita ikibwiriza sinzi uko ni ikiganiro ariko cy'ijambo ry'Imana ndabizi yuko turagiriramo ibihe byiza. Umuntu wese udukurikiye abe maso atega amatwi kandi bajye banaduha n'ibitekerezo buriya sinzi mwe wenda mujya mubibona ariko bajye batanga n'ibitekerezo kugira ngo tumenye uko babyakiriye. Nibyo byiza kugira niba hari naho natwe birashoboka ko hari ibyo twagoreka, niba hari naho twagize ibyo tugoreka kugira ngo batubwire ati nyamara aho ngaho bimeze gutya biba ari byiza cyane niko umurimo w'Imana ukorwa. Yes icana bariya buri wese ukurikira abafite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo. Yego tugiye gusoma rero ijambo ry'Imana aka kanya. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, iri jambo ry'Imana tugiye kuganiraho riribanda cyane ku myumvire iriho muri iki gihe yitwa imivumo n'imigisha, imyuka mibi n'umwuka wera. Kuko hari ibintu byinshi biri kuba ku bantu bati ni umuvumo wangezeho, ibindi bikamuzaho bati ni amahirwe cyangwa ni imigisha. Iri jambo tugiye gusoma riraba riri kwerekeza muri ibyo muri ubwo buryo cyane cyane yuko abantu b'iki gihe benshi bifuza amahirwe, bifuza guhirwa, bifuza umugisha, bifuza uburyo bagera ku iterambere. Bakanavuga bati njyeweho ti numwaka uti nyogokuru yarandoze cyangwa ni mukeba wacu wa mama yarandoze, ugasanga mbese abantu bibire muri yarandoze. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana twiga tugiye kwiga kuri ibyo bintu ni ibiki byaje ryari. Ubundi mu bantu basenze mbere kuko niko byari bimeze, basengaga bavuga ngo yarandoze cyangwa nagize amahirwe. Urabizi ko nko mu gihe turimo ari kugenda haduka uburyo bw'imikorere butandukanye butigeze buba mu Rwanda mu bihe byashize ariko ubu ngubu buriho. Hari abantu bari gucuruza imiti y'amahirwe, naguha utwatsi, naguha agafu kabigenza gutya, nyatsi kakuvaho, karande ziwanyu zikakuvaho, ugakora bikemera, utuntu nk'utwo ngutwo. Ariko no kuvura nyine kugira ngo abantu bitagenda neza bigende neza. Ubundi kuva kera kose ubupfumu n'ubuhanuzi byitwa ubuvuzi.
ubupfumu n'ubuhanuzi byitwa ubuvuzi kuko ujya mu bapfumu avuga ko agiye kwivuza, guhanuza cyangwa se rimwe na rimwe no kwivuza, natewe reka bandebereyo bambwira impamvu. Icyo gihe abahanuzi ntabo bisa abapfumu nabo, abahanuzi n'abapfumu ubundi ibyo bintu biraturanye. Nushaka ko tubivugaho tuzabivugaho cyane aka kanya twanabivuga kimwe se. Ni imvuga kimwe, ubupfumu ni imvuga kimwe y'ubuhanuzi. Mbikubwire mu mvugo yoroshye muri iki gihe byita analogue na digital. Niyo mvugo nibura b'iki gihe bapfa kubyumva. Tubwire biduhe neza. Njyewe nicaye hano niba uvuze ikintu niba ari analogue, hari izina cyari kizwimo mu buryo bwa analogue. Niba turi muri digital n'ubundi kiracyari cyakindi ariko cyateye imbere kurusha uko cyari kimeze. Ibyo nari nshatse kukubwira ko ibyo abahanuzi babona ari nabyo abapfumu babona. Banganya imbaraga se aho nese uwo bakorera n'umwe, ahubwo birashoboka ko abapfumu bashobora no kuzirusha abahanuzi. Nguhe urugero se, ntabwo se sinzi niba ujya mu byumba by'amasengesho, ariko njyewe mbijyamo ndi n'umuvugabutumwa. Rimwe na rimwe hari n'igihe nsengera n'abantu. None ntabwo uzi ko umuntu ashobora kugenda akavuga ati wenda ari nk'umugore utwite, ati barandoze banzingiyeho inda ngo itazavuka. Urabizi ko abagore bikunda kubabaho. Akajya kubahanuza ati ni mu nsengere mu mbohore, hanyuma bakamusengera ari benshi, yanda ntibohoke, kandi uwamuroze yaramuroze ari umwe. Umurozi umwe aroza umuntu. Uwo muntu agiye gusengerwa, asengerwa n'abahanuzi 10. Icyo basengeraga nticyavaho, cya kintu umurozi yamushyizeho. Ubwo ufite imbaraga ninde? Ufite imbaraga ni wa wundi nyine wakoze ibyananiranye. Niyo mpamvu rero nanjye nari nkubwiye ngo hari igihe bijya bishoboka yuko abadayimoni cyangwa se mvuge abapfumu bashobora kugira imbaraga ziruta izikorera mu bahanuzi, bitewe n'urwego abahanuzi bariho, ariko bitewe n'urwego abahanuzi bariho, cyangwa se nk'umuntu akajya kwirukana abadayimoni bakamukubita kandi we yarajya avuga ngo ngiye kubirukana. Icyo gihe byerekana yuko imbaraga afite zitabasha guhangana na ba badayimoni bari aho ngaho. Niyo mpamvu nari mvuze ngo bishoboka yuko haba imbaraga mbi zisumba imbaraga nziza ziri mu muntu. Nose reka nkubaze, abapfumu bakunze, iyo uvuze ijambo umupfumu uhita wumva umuntu nyine nta cyiza kimubaho, n'uburyarya, ni ukufasha bamwe kugirira abandi nabi. Umupfumu nta gihe ajya akora ikintu cyiza kandi cyafasha umuntu, uretse nawe ubwe kigafasha n'abandi bantu. Umupfumu ashobora gukora ikintu cyiza. None se ubwo aho ngaho abakoreye nde? Satani abakoreye Imana. Ubundi se abapfumu bakorera nde? Erega tuzi ko se kibi cyangwa se w'ikibi ari Satani. Ubwo rero niba abakristo bafata umupfumu nk'umuntu nyine umuntu udakora icyiza cyangwa se umuntu ukora ibihabanye n'ibyo Uwiteka ashaka, uri kumva nawe uruhande baba bamushyiramo nyine. Ariko buriya hari ikiganiro cyangwa se navuga ngo hari isomo mfite ryitwa abapfumu n'abahanuzi. Imana nimfasha, Imana izamfashe nanjye mu minsi iri imbere ndashaka kuzafungura igitangazamakuru. Imana izamfashe kizagende bizakunde. Ndashaka kujya mbwira abantu kuri, kuko abantu bafite imyizerere ivanzemo n'ubujiji. Kubera iki? Ubundi abapfumu imikorere yabo, imbaraga za gipfumu ni imbaraga z'Imana, ariko ntizemewe muri Kristo. Kuko hari ibintu, urugero, hari ibintu abantu ba kera babagamo ari n'abahanuzi ubu ngubu ushobora gukora bikaba ubupfumu. Urugero, Bibiliya itubwira yuko kera Abisirayeli bajya kugabana igihugu cy'i Kanani, bakigabanye bakoresheje ubufindo. Yego, kubetinga. Oya, icyo bitaga ubufindo hari uko babigenzaga nyine, ariko ntabwo bwari nyine byitwaga ubufindo. Yego.
ariko ubwo bufindo bwari bwemewe nyamara twebwe dukoze ubufindo ntabwo bwaba bwemewe muri make ubu ngubu mu gihe turimo ubufindo n'ubwa gipfumu ariko mu gihe cya kera ubufindo bwari ubw'Imana. Ikindi nusoma mu migani hari ahantu ijambo riri mu migani rivuga ngo abantu batera inzuzi ngo ariko uko bigenda kose ni umwanzuro utangwa n'Uwiteka. Bishatse kuvuga ngo kera bashoboraga gutera inzuzi Uwiteka agatanga umwanzuro w'inzuzi bateye. Ariko twebwe mu gihe turimo ubu ngubu uramutse uteye inzuzi waba uri umupfumu. Muri make rero imbaraga z'abapfumu bafite muri iki gihe zahoze ari imbaraga zikoreshwa n'abantu b'Imana, aricyo kizatuma muri iki gihe umva n'abapfumu basaba ibitambo nk'uko Abalewi basabaga ibitambo. Ubu ngubu mu rusengero wagusaba igitambo wamenya ko ari umupfumu. Ariko mu gihe cy'Abisirayeli kera none se ibitambo mu rusengero ubu ntabwo bigitambo. Ibitambo akubwira ati kora gutya Imana irahita ikora, urebe ibintu Imana yikore. Utansetsa re uranyibukije rero unyibukije ikintu ngiye gutuma nacyo mvugaho. Nigeze mbona turi gusenga n'abadukurikiye bambwire niba iki kintu kitarimo, ariko burimo harimo ubujiji bukomeye. Twigeze umunsi umwe kuba turi gusenga hazamo umubyeyi wari ufite ikibazo cy'uburwayi, noneho baramuhanurira yaramaze iminsi ngapfushije inka. Baramuhanurira bavuga ati wa mubyeyi we ntumaze iminsi upfushije inka yawe, ati inka yawe ntiyapfuye, ati inka yanjye yarapfuye. Batumva ukuntu Uwiteka avuze. Uwiteka aravuze ngo iriya nka yapfuye ngo yakubereye igitambo. Ubyumve, iriya nka yapfuye yakubereye igitambo kuko niwe wari gupfa, ariko Imana yagutangiye igitambo cy'inka. Bavuze iri jambo nahise nibaza nanjye ndavuga nti niba Imana yaratangiye umuntu igitambo cy'inka, igitambo cya Yesu cyakoze iki? Bese aho ngaho reka nkubaze sibyo uvuze gutyo, ariko hari mu buryo bugaragara hari igihe ikintu gishobora kugubera igitambo utavuze ko ari cyo gitambo kirenze kurusha ibindi, ariko ukabona kikubereye igitambo mu buryo bugaragara, mu buryo bw'umubiri. Ushobora ni urugero, ushobora kuba uri nko wenda nko munsi y'igiti sibyo, igiti utazi ko wenda umuyaga uri guhuha ku buryo kigiye nko kuvunika, noneho wari uhagaze munsi yacyo, wenda urahavuye utanatekerezaga ko wenda cyaba kiri bunagwe, uhavuye mu bintu utaruzi cyangwa se ari nk'akantu wari ugiye gufata. Noneho niba wenda wari uri kumwe n'itungo cyangwa se akandi kantu ukabona igiti kiravunitse gise kikagirira nabi kiragashwanyuje, hariya ntabwo uvuga ati iki kintu kimbereye igitabo, none ugahita ukibuka ukareba inyuma hahandi wari uri neza. Wowe nk'umuntu uravuga ngo kimbereye igitambo, ariko mu by'ukuri ntabwo kiba kikubereye igitambo, kuko uwatubereye igitambo n'umwe ni Yesu Kristo watubambiwe ku musaraba. Nta kindi gitambo gihari. Ariho n'abantu muri iyi minsi bari kujya bafatiranya abantu, tanga igitambo, zana 5 Yesu akurinde kanseri, zana 20,000 akurinde impanuka. Nta gitambo kindi gihari usibye amaraso ya Yesu. Iyo umuntu yizeye Yesu, ibitambo bindi biba byakuweho, Yesu wenyine ni ubuhari. Cyakora ndabyemera ko umuntu ashobora kubona igitambo mu by'isi mu gihe adafite amaraso ya Kristo, kuko uwo muntu ari muri systeme y'iby'isi, ntabwo ari muri systeme yo muri Kristo. Iyo bimeze gutyo ntabwo uwo muntu aba yizeye amaraso ya Kristo, ahubwo aba yizeye nyine iki bya bitambo biri hanze ya Kristo, aba yizeye imbaraga zabyo. Yego, aricyo gituma mu bapfumu kuko batakurikiza isezerano rishya, badakurikiza ibya Kristo, baracyasaba ibitambo by'intama n'ibindi bitandukanye. Ariko reka mbabwire ngewe uko mbibona, buriya umuntu ukubwiye ngo zana igitambo cyangwa atanga iki ngiki, ariko buretse Sarongo nakurikiye interview yiwe, Sarongo avuga ko yemera Imana, anasenga ajya no gusenga, ariko ahamya ko navuga ko igitambo cya Yesu cyemera, ariko avuga ko hari ibintu mu buzima busanzwe biba bisaba igitambo bijyanye na ziriya mbaraga, kubera ko ziriya mbaraga ziba zafasha umuntu kugira ngo nawe azirukankane, bisaba ikindi gitambo cy'itungo cyangwa se ikindi kintu. Biba bivuze ko mu by'ukuri nyine byita igitambo. Biriya bintu byo wabifata uti?
biriya bintu ubundi hari ikintu abantu batazi barimo muri iki gihe ubundi reka nkubwize ukuri abantu bo muri iyi minsi bameze nk'abari gukina betting mu rusengero no mu myizerere yabo buriya mujye mutekereza utekereze sinzi ibi kampani ziri gukina betting muri iki gihe niba ari ejo harya babyita ngo iki za tunga ibintu nk'ibyo ngibyo izo kampani ziriho muri iki gihe mbese rukumva ziri kwama inzozi roto tunga za niba ari gorira ibintu nk'ibyo ngibyo zamamaza ibintu byo kubetinga uzabyumva ku maradiyo bari kuvuga ngo shiraho ibiceri bya 300 uragira amahirwe yo gutsindira igare 500 utwara imodoka 500 utwara imodoka nibyo ngibyo babibereyemo none nanjye ngiye kubaza abantu badukurikiye nawe nkubarizamo ariko nyine n'uburyo birano uburyo bwo korohereza abantu kugira ngo babone ubutunzi cyangwa se inzozi zabo bafite nyine ziri impamo naho rero byabacangiye hari umuntu ngo wigeze ngo abaza umusaza ari kumurangisha inzira ngo umusaza aramubwira ngo manuka unyure hano ngo nurangiza unyure harya ngo nugera hara hepfo ngo bigucange nkuko byancanze noneho nanjye ndababwira nti naho byabacangiye buriya no mu rusengero birimo bura betting ziri mu rusengero ariyo mpamvu ngiye w'amadini y'iki gihe nyafata nka kampani za betting amadini amadini ni burani nk'amaduka ni nka za rakibeti buriya amadini cyane cyane amadini y'abarokore nyafata nka kampani za betting mumba barire abanyamadini ntimunyikome ariko ibyo mvuze nuko nguko mbyizera kuko niba umuntu nukwizera kwawe ariko si wenda si uko abandi noneho ndaza kukwereka ko atari ukwanjye ahubwo ariko kuri duha ibihamya ndabiguha ibihamya birahari none nguhaye urugero k'uyu muntu uri kujya kuri radiyo akavuga ngo shyiraho ibiceri bya 300 ngo numara kubishyiraho uratsindira igare umugereranye zemewe na litira ze n'amadini ariko nazo ni kampani zemewe kandi zibetinga none no mu idini nabwo buriya barokore mwatojwe kubetinga mu nsengero zanyu nuko mutabimenye ko mukina beti uri kujya gusenga bakakubwira ati zana 5 mu mwaka utaha Imana izaguha imodoka shyiraho 2 ariko nyine aba ari ubuhanuzi Yesu akwishyurire minerivare ni ubuhanuzi bwa betting nyine cyane ntabwo uzi ko betting zigira imana za beti hari imana za beti uzasome mu byo bita muri Egypt ya kera mu mateka ya Egiputa ya kera habagamo imana bita niba ari ngo Toti imana yitwa Toti yari imana y'urusimbi cyangwa se imana y'amahirwe abantu bakina urusimbi bizeraga namwe rero ubu ngubu mu nsengero mwizera ikigirwamana cy'urusimbi ariko ntabwo mubizi kuko niba uri kuvuga ngo ndashyiraho 5 Imana impe visa yo kujya muri Amerika reka nture 2,000 ejo abana banjye Imana izabahe minerivare nta tandukaniro ririmo n'umuntu bakinnye muri tunga arya ni muri tunga ariko agashyiraho desa ngo ari gushaka minerivare handetse ngo muzana imigabane ya 1/10 ishyitse 1/10 no kuvuga ngo tanga Imana iguhe biratandukanye ibyo biratandukanye ibyo byo kuvuga ngo umugabane wa 1/10 n'amaturo bitandukanye n'ibi ngibi baba bari kubabwira uremewe Imana ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu niko byanditswe mu byakozwe n'intumwa 17 ku murongo wa 24 ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu nk'ugira icyo akennye ubundi insengero ziriho muri iki gihe kuko ab'iki gihe bakurikiza isezerano rya kera niko nakubwiye ariko itorero rya mbere ba Paulo wumvaga bavuga ngo twasengeye ku mugezi ngo twasengeye munsi y'igiti ngo twasengeye kwa runaka cyangwa kwa runaka ntabwo bagiraga insengero ziri ahantu runaka bajya gusengeramo keretse iyo bajyaga mu masinagogi y'abayuda bagiye nko kubwiriza abayuda nuko nguko rero insengero n'amakorari n'ibiki byose ibyo ni iby'abubu nyine n'abubu nyine ubwo nese ikijya gihe bajyaga nko ku misozi bakajya aho mu masinagogi amasinagogi yabaga ari isinagogi bayijyagamo bagiye kubwiriza abayuda ni nayo mpamvu inshuro nyinshi babasohoragamo bakabajugunya hanze kuko ibintu bavugaga byabaga bitandukanye n'ibivugirwa mu isinagogi bakabajugunya hanze kuko niba ugeze mu rusengero
warangiza ukabwiriza abantu ngo imana ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu kandi ariho bicaye gute batakujugunya hanze? Nuko nguko ntabwo rero byoroshye. Bantu mudukurikiye mutubwire ni uko mubyumva mwebwe, niba ubyumva kimwe n'uyu Jeremy, niba se w'umunyomoza, bitwandikire hanyuma turebe ukuntu bimeze. Twari twagiye nyuma ya sije twatangiriyeho, watangiye utubwira ati abantu yego uvuga ukuntu ibintu ari betting mu itorero, nuko n'abantu muri iyi minsi bavugaga amahirwe, umugisha, umwaku. Tubigarukeho rero isomo rero uraza kurisoma usa n'uri kubishimangira, ariko nta kibazo. Tubwire mu nsengero betting bimeze bite? Nibyo nari ndi kuvuga. Abantu ba betting inama nabagira nuko basenga Imana, bakagira umwete wo gusoma ijambo ry'Imana, bakagira umwete wo gusenga binginga Imana ikabagarukaho. Nabariya navuze bameze nk'abakinira betting mu rusengero ngo tanga ibi baguhi bitanga ibi, byose bituruka ku bujiji bwo kutamenya ijambo ry'Imana. Icyo mbifurije, Imana ibihishurire, ibahe kumenya ijambo ryayo. Rero reka dusome ijambo ry'Imana. Hano twatangiye turi kuganira kuri ibyo byose, ariko nabyo byari biri mu mugambi w'Imana. Burya ntabwo twari twayobye cyangwa twataye umwanya, ariko ngiye kubereka bimwe mu bintu bitubaho muri iki gihe, twitirira abarozi atari abarozi, cyangwa twitirira Imana atari Imana, kugira ngo nitubisoma buri muntu amenye uruhande ahagazemo nuko Imana ikora, kugira ngo tuve mu buyobe. Ijambo tugiye gusoma riri mu Gutegeka kwa 2 igice cya 28. Ndagenda nsoma imirongo mike, nicyo gice cyose mu by'ukuri isomo nicyo gice cyose cya 28. Ariko kugira ngo ntarya amasaha, kuko burya n'amasaha aba ari makeya, ntabwo dukora umunsi wose, ndi kugira ngo ngende nsoma imirongo mike, noneho tuyigereranye n'ubuhanuzi duhanurirwa muri iki gihe, tumenye ngo ubu buhanuzi ni ukuri cyangwa ni ibinyoma. Niyo mirongo tugiye gusoma turebe. Yego. Gutegeka kwa 2 igice cya 28, ndahera ku murongo wa mbere. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Uwo ni umurongo wa mbere. Ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kumvira amategeko yayo, ingaruka zizavamo nuko Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Noneho dutekereze ku buhanuzi bw'iki gihe. Ijambo riratubwiye ngo Uwiteka azadusumbisha amahanga nituba tumwubaha. None muri iki gihe turi kujya gusenga, bakampanurira ngo Jeremy, ngo kuko wasenze Imana neza, ngo Imana iravuze ngo ikujyanye muri Amerika. Ariko natwe dutekereze, ninjya muri Amerika nzaba nsumba amahanga cyangwa nzaba ngiye guhakwa ku mahanga? Nimunkubite. Ariko twese sibyo, twese buri wese agira icyifuzo cye. Ntago kuba agiye muri Amerika agiye guhakwa ku mahanga, cyangwa se ari uko atari isezerano ko tungana twese. Ntago tureshya sibyo. Hari urwego muri make ushaka kugeraho, ariko hari abandi baruriho sibyo. Nabo n'abarurenze abaruriho bashaka kugera ku rundi, ariko wewe yuvuye ku rwego rumwe ukagera ku rundi, aba ari igitangaza, birumvikana sibyo. Rero niyo mpamvu umuntu ukubwiye gutyo aba ari byiza. None se nukuvuga ngo aho wenda wavuga uti ntago biza kugera kuri urwo rwego. Ikintu uratekerezaho ngiki nicyo ngishaka kuvugaho. Iyo umuntu bamuhanuriye hano mu Rwanda ko agiye muri Amerika, ni umugisha sibyo. Twe tuzi ko ari umugisha, Imana iguhaye umugisha ko ugiye muri Amerika, ariko turatekereza kuri iki kintu. None ubu ngubu iri jambo ryo kuvuga ngo uzubaha Uwiteka gusumbisha amahanga, nimpaguruka mu Rwanda ngiye muri Amerika, ntabwo ngewe munyarwanda ugiye muri Amerika ndaba nsumba Amerika, ahubwo Amerika irabisumba u Rwanda. Iyo Uwiteka gusumbishije amahanga, ntabwo ujya gushaka amahanga, ahubwo amahanga aragushaka.
urugero umunyarwanda Imana yasumbishije amahanga ntabwo izamuvana mu Rwanda imujyana muri Amerika, ahubwo izavana abanyamerika muri Amerika ibazane gushaka uwo munyarwanda kuko abasumba. Icyo gihe rero ab'iki gihe bo barabyitiranya bakavuga ngo Uwiteka yagusumbishije amahanga kuko oya wagiye guhakwa ku mahanga. Reka dusome. Izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe, uzagirira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima. Iyo wubaha Uwiteka ugirira umugisha hehe? Mu midugudu no mu murima. Yego. Nyamara muri iki gihe iyo dusenga ikintu kizamo uzasanga kigoye kiri kugonga abantu nuko umuntu mu mudugudu atuyemo bamubwira ati aha ni habi, ahari umugisha ni i Kigali. Nyamara Bibiliya iratubwiye ngo iyo wubaha Uwiteka aguhera umugisha mu mudugudu. Bivuze ngo umugisha uzagusanga aho wibereye. Yego. Reka dusome nk'umurongo wa 7 ko navuze ngo turagenda dusa nk'abataruka imirongo, uzabona umwanya mu badukurikiye ntagire ngo hari yindi mpamvu twatarutse umurongo, ahubwo no kugira ngo twihutishe ibihe. We azafata umwanya asome rino jambo, Imana izagenda irimusobanurira ryose. Ku murongo wa 7 ku muntu wubaha Uwiteka umva ukuntu havuga. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe, bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira ndwi. Iyo wubaha Uwiteka ngo atuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe, bagutera baciye mu nzira imwe cyangwa se bunze ubumwe, ngo bajya kuguhunga bagakuhunga batatanye mu nzira nyinshi. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. None tubihuze n'ubuhanuzi bw'iki gihe. Wowe urukuba utuye mu gashangiro, umurozi akakuroga. Imana ngo niko Uwiteka avuze, ngiravuze ngo imuka mu gashangiro ngo kuko uyu murozi nimuzashobokana ngo ujye mwibereshe. Harya ko Bibiliya itubwiye ngo niwumvira Uwiteka azatuma ababisha bawe banesherezwa imbere yawe, kw'icyo gihe wimutse uhunga ababisha wimutse kuko baneshejwe. Icyo gihe barakwimuye barakuganjije. Aha, ubwo ninde waneshejwe se? Ni wowe. Haneshejwe wowe, ntabwo ari ababisha bawe baneshejwe. Kandi ubwo buhanuzi nibwo mwita umugisha. Imana ibarengera. Tugana ku musozo. Tugana ku musozo wari urimo utanga inama y'uburyo nyine abantu bakabaye bitwara. Bimeze bite? Ntabwo ndajya ku musozo. Buretse ndangiza aka kantu ihangane. Ihangane nkarangiza. Aho ngaho ku murongo wa 10 haravuga ngo amahanga yo mu isi yose azabona yuko witiriwe izina ry'Uwiteka agutinye. Ku muntu wumvira Uwiteka Imana, amahanga yo mu isi azabona ko witiriwe izina ry'Uwiteka agutinye. Niko dusomye. None muri iki gihe ntabwo ari amahanga ntagutinya, ahubwo wowe utinya amahanga. Kubera iki? Mbere yuko amahanga gutinya burya bihera hasi. Uzabanza ugira igitinyiro mu isibo, ugira igitinyiro mu mudugudu, mu kagari, mu murenge, mu karere, mu ntara, kugeza ubwo amahanga yose azabona ko witiriwe izina ry'Uwiteka akagutinya. None mu isibo aho kugira ngo ugire icyo gitinyiro cy'Uwiteka, ahubwo ikikuriho ni igisuzuguriro. Ngaho Imana batabare kandi tuvuga ko dusenga. Noneho rero umva ibintu biba ku muntu utumviye Uwiteka, nibyo ngiye gusorezaho. Ubwo bantu baragenda bari gusoma iyo migisha, noneho tuvuge ibiba ku muntu utumviye Uwiteka. Byo birasekeje, urasanga ari byo biri kuba ku bantu benshi bo muri iki gihe. Ku murongo wa 15, ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngo utegeke uyu munsi, iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho. Uzaba ikivume mu mudugudu, uzaba ikivume mu mirima. Ku muntu utumvira iki? Uwiteka. Bishatse kuvuga ngo iyo utumvira Uwiteka mu mudugudu uba ikivume, no mu mirima ukaba ikivume. Kubi ikivume mu mirima nicyo bita guhinga ntiweze. Ab'iki gihe barahinga ntibeze, barangiza bakavuga ngo abarozi baroze umurima wanjye. Ariko ijambo riratubwiye ngo uzavuma imirima y'abatamwumvira. Si umurozi, ahubwo n'Uwiteka uvuma imirima y'abantu batagira gute batamwumvira. Kuko abo
n'ubu rero batumvira Uwiteka ibyo bahura nabyo babyitirira abarozi, nyamara rimwe na rimwe ari imivumo yavuye ku Uwiteka. Icyo ni kimwe mu bintu bizaba ku muntu utumviye Uwiteka. Kugira ngo twihute, reka dusome ku murongo wa 25 wumva ikintu kiba ku muntu utumviye Uwiteka. Uwiteka azatuma uneshwa n'ababisha bawe, bagushyira imbere, uzaca mu nzira imwe ubasanganiye, ubahungu uciye mu nzira ndwi. Uzateraganwa mu bihugu by'abami bo mu isi bose. Umva ikintu kizaba ku muntu utumviye Uwiteka. Azateraganwa mu bihugu by'abami bose kuko atumvira iki? Atumvira Uwiteka. Mbere yuko burya umuntu ateraganwa mu bihugu by'abami, abanza guteraganwa mu bipangu by'abakire. Ukodesha kwa runaka uvayo, ukodesha kwa runaka uvayo, ukava mu mudugudu ukajya mu wundi, ukava mu karere ukajya mu kandi, kugeza ubwo uva mu gihugu ukajya mu kindi. Uzateraganwa mu bihugu by'abami bose kubera kutumvira iki? Uwiteka. Abanyamasengesho b'iki gihe bene uwo mwuka bawita ngo ni umwangaro, bakawitirira abarozi, kandi bavuga ko ari ukurogwa nyine. Baramuroza abarozi, baramuroze, baramwangaje. Arewe kandi dusomye ko ari Uwiteka uguteragana. Uwiteka azatuma uteraganwa mu bihugu by'abami bo mu isi bose. Ibintu bikururiye. Yego, kubwa utumvira Uwiteka. Uzaba inyama z'ibisiga byose n'inyamaswa zose, ntihazagira ubyirukana. Umuntu utumvira Uwiteka ngo Imana imugira inyama y'ibisiga n'inyamaswa, ntabwo ari ukuvuga ngo ibisiga bizaza bimurye, ahubwo niba ari umugore utumvira Uwiteka, abagabo bose b'abahehesi niwe bazakubita ku mabuno. Niba ari umukobwa utumvira Uwiteka, azemera abantu bose bakuzeyuke bakumenyere, ubinsuzugurwa uwo abantu bose bakiniraho. Ariko uwumvira Uwiteka, twabonye ko Uwiteka mushyiraho igitinyiro. Imana itugirire neza. 7 Uwiteka azaguteza ibishyute nk'iby'Abanyegiputa no kuzana amagara n'ubuheri n'ibikoko we kubivurwa. Bishatse kuvuga ngo iyo utumvira Uwiteka, Uwiteka aguteza ibishyute nk'iby'Abanyegiputa. Abanyegiputa mu buryo bw'umwuka bisobanuye abapagani cyangwa se abatizera Imana, abo twe dukunda kwita ngo ni abanyamahanga. Hari indwara zizagufata usenga zimere nk'izifata abantu badasenga. Ibaze kugira ngo umuntu afatwe n'abadayimoni kandi avuga ngo asenga Imana. Ukirirwa mu rusengero, mu cyumba cy'amasengesho cyangwa mu butayu uri gusenga, wataha abazimu bakakunoba bakaguhondagura. Icyo gihe azaba yaraguteje indwara nk'iz'Abanyegiputa. Ibifata abapagani nawe bizagufata. Ariko iyo wumvira Uwiteka ibyo bintu ntabwo bigufata. Imana turengere. Uwiteka azaguteza ibisazi n'ubuhumyi n'ubuhungete. Ku murongo wa 28 niko handitse. Iyo umuntu atumvira Uwiteka, hari ibisazi umuntu asara biturutse ku Uwiteka. Imana turengere. N'ubuhumyi umuntu ahuma buturutse ku Uwiteka. Imana ikugirire neza. Ku murongo wa 30 turi gusoma twihuse, haravuze ngo uzasaba umugeni harongora undi. Bazakurya gapopo. Wabyumvise? Ari byo biri kuba ku bantu bo muri iki gihe. Ukumva umuntu yagiye ku murenge ngo bamubengeye ku murenge. Kutumvira Uwiteka, igihugu kitumvira Uwiteka, habamo ikintu cyitwa gusaba umugeni hakarongora undi. Mu gihugu kitumvira Uwiteka ibyo bintu bibamo. Ngo kandi uzubaka inzu we kuyibamo. Uzajya ubabona abantu benshi bari gusenga, akakubwira ati mwana wanjye se, ati sinari mfite inzu ku Gisenyi, si uko abarozi bayinyirukanyemo nubwo ndi gukodesha. Uzubaka inzu we kuyibamo kuko utumvira Uwiteka. Kubera iki? Hari imyuka izagutera itakwemerera kuba mu nzu wiyubakiye, wangare ujye gukodesha kandi wari ufite inzu yawe kubwo kutumvira Uwiteka. Nimukaze amasengesho Imana bakureho iyi mivumo. Twebwe muri iki gihe tuyita imivumo y'abarozi, ngo bamuroze icyangiro, ngo bamuroze ikibengero, ngo bamwiruka. Ntabwo n'Uwiteka, niko Bibiliya itubwiye. Imyuka iza ku bantu bazira ko batumviye iki? Uwiteka. Buriya hari ibintu bituriho bitakabaye bituriho iyo tuza kuba twarasenze neza. Kandi ubu turamutse dusenze neza, hari ibituriho byatuvaho. Imana itugire neza kandi dutabare. Reka dusome nko ku murongo wa 31 haranditse ngo inka yawe izabagirwa mu maso yawe we kuyiryaho. Mva umuntu utumvira Uwiteka ngo inka ye izabagirwa mu maso ye kugira gute? Ye kuyirya. Kanuye amaso.
aribyo biri kuba muri iki gihe ngo umuntu ngo yagiye kwa muganga ngo bamukuye ku nyama ngo baramubwiye ngo ntakarye umunyu ibintu nk'ibyo. Hari indwara ziza ku bantu batumvira Uwiteka kugeza ku rwego rw'uko worora inka utanywa amata, ukorora inka utarya inyama, atari uko utazikunda, ari uko wazibujijwe. Ariko iyo tuza kuba twarasenze neza biba byaratugendekeye amahoro. Ese se hari igihe uburwayi buza nyirabwo atabigizemo uruhare, atabwihamagariye? Mu yandi magambo, wari uzi yuko hari indwara z'imivumo? Hari indwara z'imivumo ziza, urugero, ariko reka ne kuzivuga abantu bandakarira. Hari indwara zitari za Gikristo kandi nshatse nazi, kandi ntuzabishaka kuzimenya batwandikire muri comment, hanyuma bazampamagare kuri, ndaza gutanga telefone. Ushaka kumenya indwara z'imivumo abantu barwaye muri iki gihe, ibi birwara abantu bari kurwara bakajya kwa muganga bati indwara ntikira, urya ibingibi, urya ibishayo, turye n'ibyatsi, unywa amazi gusa. Ibi birwara ni indwara z'imivumo ziva mu kutumvira Uwiteka. Wari uzi ko hari indwara ziterwa n'umururumba? Kurya cyane utabara, ukarya nk'akaguru, ukarya ukavuyanga. Hari indwara bizana ejo n'ejo bundi bikazaba ngombwa ko bakubwira ngo gabanya isukari, gabanya ibingibi, nyamara iyo uza kuba warasenga gukiriza ubusa izo ndwara zikaba zitaragufasha. Ko umuntu urya cyane nyine nta nzoka aba afite tu. Reka turi kwerekeza mu mwanya wo gusoza, dusome ijambo. Iri jambo riba ku bantu bavumwe n'Uwiteka cyangwa se imivumo izanwa no kutumvira Uwiteka. Tugeze ku murongo wa 38 turi gusoma twihuta. Haravuga ngo uzasohora imbuto nyinshi usarure bike kuko inzige zizabirya. Wumva uyu muntu utumvira Uwiteka ingaruka zizamubaho nuko azasohora imbuto nyinshi agiye kubiba, yajya gusarura agasarura bike. None urambaza nk'abanyamugi badahinga gusohora imbuto ugiye kubiba niki? Birasobanuye ngo uzashora miliyoni 5 ugiye gucuruza, nyuma y'igihe runaka nujya gusarura usanga usigaranye miliyoni 1. Inyatsi. Abantu baravuga ngo ni inyatsi, ngo abarozi bandoze. Nta murozi wakuroze n'Uwiteka kubitwara. Aya, kandi ijambo ritubwiye ngo usohora byinshi ukazana bike kubwo kutumvira Uwiteka, ngo inzige zirabirya. Inzige zivuzwe hano ntabwo ari inzige ziguruka, ni inzige z'abantu. Bazikopesha, bazabigenza gutya, ujye kwisanga wisanga usigaranye ibikarito kuko utabaye maso ngo usenge Imana. Yewega ngize ubwoba ngewe. Reka dutarukeho gatoya tujye ku murongo wa 43 kuko ndi kugenda nihuta, niyo mirongo ushaka ko tuvugaho, wenda n'ibindi n'abazashaka ko tuvuga n'ibindi bazatwandikira. Murongo wa 43 muri icyo gice uravuga ngo umunyamahanga uri hagati muri mwe azajya yunguka kugusumba, nawe uzahora usubira hasi. Umunyamahanga uri hagati muri mwe azunguka kugusumba, nawe uzahora usubira hasi. Niko ijambo risubiramo aho hantu aho biboneka abantu bongere. Ni mu Gutegeka kwa 2 niho turi gusoma mu gice cya 28. Ayo magambo yose turi gusoma niho yanditse aho ngaho. Rero ngiye mpise ikibazo. Sowe wahoze utubwira ngo yego isezerano rishya, ubu turi muri gahunda y'isezerano rishya. Yego, isezerano rya kera. Yego, iyo haje isezerano rishya bivuze ko hari iryashaje. Sowe wahakanye ukavuga uti iryashaje nyine ryarashaje. Yego, turabyubakiraho dute kugira ngo abantu dusobanukirwe twere kuyoba. Nibyo ndi kukubwira n'ubu abantu mwakurikiye mwibuke yabivuze. Yego, nanjye ntabwo mbihakanye ko nabivuze, kandi nibyo ndi kuvuga n'ubundi nabyo ndabigusobanurira ubyumve neza. Twatangiye turi kuvuga ko isezerano rya kera Imana yari isazishije ikazana isezerano rishya, ariko nakubwiye ngo muri iki gihe hari abantu bakibayeho bakurikiza isezerano rya kera, kandi abo bantu bakurikiza isezerano rya kera bari vulnerable yuko ibivugwamo byose bizababaho mu isezerano rya kera. Nyamara abakurikiza irishya bafite amahirwe yuko muri Kristo ibi bintu bitabageraho. Noneho rero kuko mwiyemeje gukurikiza irya kera, mwipevera imigisha yaryo ariko mwipevere n'imivumo yaryo. Bibiliya iravuga ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira imirimo yanditse mu gitabo cy'amategeko ngo ayikore. Bishatse kuvuga ngo nudakurikiza ibyanditse mu gitabo cy'amategeko kandi uvuga ko ukurikiza amategeko, iyi mivumo izagufata.
ariyo mpamvu ndi kubwira abantu kuko banze kwakira Kristo dore imivumo bariho. Aha. Sicyo mwahisemo mwahise mwisi. Umva rero iby'isi iri kubakora. Umva rero ibintu bizakubaho wowe ukurikiza iby'isi ukanga gukurikiza Kristo. Umunyamahanga uri hagati muri mwe azajya yunguka kugusumba nawe uzahora usubira hasi. Umunyamahanga ubundi bisobanuye umupagani nkuko twabivugaga mu mvugo y'umwuka. Bishatse kuvuga ngo uzabura ahantu ucuruze usenga ucuruzanye n'umuntu udasenga. Wa muntu udasenga azatera imbere azamuke, wowe usenga ukomeze gusubira inyuma. Kandi kubera iki? Kubera yuko utasenze Imana mu buryo Imana ashaka kuyisengamo. Umunyamahanga uri hagati muri mwe azunguka kugusumba, aribwo uzasanga indaya ziri guhirwa kurusha abasenga. Kubera iki? Ntizigeze zijya kwiteranya n'Imana, ariko we warahiye ngo uzubahiriza amategeko ntiwayubahiriza, wikururiye umuvumo. Rero cyo gituma umunyamahanga azazamuka akagusumba. Bivuze ngo kwiyemeza ibintu ntubikore, ubu uri kwikurura umuvumo rwose kuruta utarabigiyemo. Ni nayo mpamvu ijambo rivuze ngo umunyamahanga azunguka kugira gute? Kugusumba. Azakuguriza nawe we kumuguriza, niwe uzaba umutwe nawe ube umurizo. Umvira ijambo, umunyamahanga azakuguriza we kumuguriza bisobanuye ngo uzikopesha ku mupagani kandi usenga. Ngo uwo mupagani azaba umutwe wowe ubiki? Umurizo. Niko dusomye ku murongo wa 44. Yewe tekereza iri jambo ngo azaba umutwe uba umurizo. Wenda tubishyire nko mu buryo bw'ubwubatsi. Muri iki gihe rabizi ko hari ubwubatsi, ibikorwa by'ubwubatsi. Buriya nk'uwo twagereranya n'umurizo hano Bibiliya ivuga, ariko abantu ntibantuke, ni ikigereranyo dukurikije grade z'abantu. Umurizo ni umuyede, naho umutwe ni enjeniyeri. None hano baravuze ngo umupagani azaba umutwe wowe usenga uba umurizo kuko wasenze Imana ubicurika. Bisobanuye ngo uzaba umuyede mu ishantiye ukoreshwe na enjeniyeri w'umupagani. Aricyo kizatuma enjeniyeri azicara hariya ari gutumura itaba ari kunywa inzoga, ajya kubwira ngo terura ubesha, terura ibuye wanjijiwe, terura ririya buye kandi usenga. Uzaba umurizo imbere y'abapagani. Aha, umva undi murongo rero. Murongo wa 49 nawe uwumve usobanukirwe neza ibintu bizaba mu gihugu abantu batumvira Imana. Uwiteka azakuzanira ishyanga rya kure akuye ku mpera y'isi, riza nk'uko ikizu kiguruka, ishyanga uzaba utazi ururimi rwaryo. Ishyanga rifite mu maso hagaragaza urugomo, ritazubaha abashaje, ritazababarira abana. Bazarya abana b'amatungo yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe bageze aho uzarimbukira, kandi ntibazagusigira imyaka y'impeke cyangwa vino cyangwa amavuta ya elayo cyangwa kororoka kw'inka zawe cyangwa ukw'imikumbi yawe, bageze aho bazakurimburira. Umvira ijambo, Uwiteka azakuzanira ishyanga rya kure akuye ku mpera y'isi, ngo riza nk'uko ikizu kigize gute? Kiguruka. Ijambo zikuntu risobanuye, bishatse gusobanura ngo mu gihugu cyanyu hazazamo abanyamahanga baziye mu ndege zo mu kirere. Ariryo jambo tuvuze ngo riza nk'uko ikizu kiguruka. Ishyanga rizaza nk'uko ikizu kiguruka, rikaza mu gihugu cyawe rikagukoresha uburetwa. Bishatse kuvuga ngo mu gihugu kitumvira Uwiteka, Uwiteka azazana abashinwa n'abahinde bakora imihanda mu babayede babo. Ishyanga rizazira mu kirere nk'uko ikizu kiguruka, mugakora ubuyede mukoreshejwe n'ishyanga rya kure ku mpera y'isi. Oya se kandi nese aho ngaho uvuze gutyo abantu bagira ubumenyi, sibyo? Hari ubumenyi kandi ubumenyi butandukanye n'ibyo kwize n'uburyo abantu bizeramo, sibyo? Ubumenyi bivuze ko hari ibyo uzi abandi batazi, kandi kuba utabizi suko wenda utasenze cyangwa se suko wica amategeko. Ubisanishije gutyo abantu bashobora guhita bumva urengeye. Ntabwo ndengereye, ibyo mvuze nibyo. None se erega tuze mu rwego rwa wenda rusanzwe mu buzima busanzwe. Yego.
abantu ntabwo tunganya ubushobozi, usibye no kutanganya ubushobozi n'ubumenyi ntabwo tubunganya. mvuze ishyanga rizaza rivuye ku mpera y'isi, numva ntabwo bishyikiriye. Ntabwo hari imibereho muri iki gihe abantu bita iterambere ariko yanditse mu mivumo iba ku bantu batumvira Imana. Reka nguhe urugero. Wari uzi yuko iri jambo ry'Imana rigaragaza yuko kurya amandazi, gutungwa n'amandazi n'imbada wari uzi yuko biri mu mivumo? Oya ibyo ntabwo wabinyumvisha. Wari uzi yuko ikintu cyitwa ubukode biri mu mivumo? Kandi n'urugero mu buryo bworoshye, hari umuntu uzi ukodesha wishimira ubukode? Oya, ntawe ubwishimira. None se niba abakodesha batishimira ubukode? Ariko hari uwanyuzwe da. Hari uwanyuzwe kuko yabyiyakiriyemo, bijya bishoboka ko umuntu yiyakira muri, ariko inshuro nyinshi uzasanga bifuza kuba umuntu yaba afite inzu ye. Mu mategeko rero ubundi, ariko nandi kukubwira mu bakurikiza amategeko y'isezerano rya kera, umuntu yitwa umunyamigisha iyo afitiwe. Umuntu utagiriwe rero wita ugendana. Umuntu urya amandazi, umuntu urya imbada, ni umuvumo gute ibyo bintu? Buriya umuntu ushaka kumenya ko kurya imbada n'amandazi biri mu kintu cyitwa ibihano Imana ihanisha abantu, byanditse he? Afate Bibiliya, ntabwo ndirirwa amasoma, reka mubwira ahantu ari buze gusoma. Afate Bibiliya asome mu Balewi igice cya 26 ku murongo wa 26. Hari amagambo avuga ngo nimutumvira Uwiteka Imana yanyu, Uwiteka Imana yanyu azabatera kurya imitsima yo mu cyokezo, ngo kandi mujye muyirya itabahagije. Imitsima yo mu cyokezo buriya mu mvugo y'iki gihe igeranywa n'amandazi bokeje mu cyokezo. Mu Balewi 26 ku murongo wa 26 muhasome ibyo bintu, muraza kubihabona. Ngo nimutumvira Uwiteka Imana yanyu, abagore 10 bo muri mwe bazajya bokereza imitsima mu cyokezo kimwe bayibagaburire itabahagije. Imitsima yo mu cyokezo rero y'abagore yokejwe n'abo bagore niyo mandazi abantu botsa bakirirwa bari kuyacuruza. Bora tuntu tw'utunyobwa bakuyorera ku kayiko, cyaba guhereza akanyobwa ngo hekenya akanyobwa, guhekenya utugori twokeje, kugenda muri kucuruza ingingo z'ibisheke, utwo tuntu twose ubona n'amagi n'ibiki byose, turatuntu n'imivumo, bura n'umucuruzo, n'urucuruzo rw'umuvumo. Ariko mbivuze muri iki gihe buretse gato, ubirya ni uri kurya imivumo cyangwa ubicuruza? Niwe imibereho yo gutungwa na biriya, kuvuga ngo umuntu atunzwe nayo. Hari igihe umuntu akarya wenda yibere atari uko ashonje, birashoboka nyine. Muri iki gihe byabaye umunyenga, ariko ndi kukubwira ko mu buryo ijambo ry'Imana ribibara, ubundi umuntu uvuga ko wahawe umugisha n'Imana ni umuntu wigaburira akitunga. Kuko abarokore barabizi, bakurikiye ikiganiro, bazi ko mu bihe byashize cyane nko muri ADPR, kurya muri resitora byashoboraga kuba icyaha. Cyane nk'abantu bo mu byaro, umuntu yashoboraga kuba yariye muri resitora, Imana ikamwihanisha ati ihana ubusambo kurya muri resitora. Muri make tubuvana babyitaga ubugegera. Niyo mpamvu rero ikintu cyitwa gucuruza ibiryo bipimye, kwarura amasahani ariho ibiryo bipimye, ibya 200, ibya 300, kugererwa ibiryo bibarirwa mu muvumo. Yego, icyo kintu bantu b'Imana bo muri iki gihe sinzi niba bikiri umuvumo, kuko byabaye business, ariko mu ijambo ry'Imana bibarirwa mu mivumo. Aha, ntabwo byoroshye. Tugana ku musozo, tugane ku musozo, kuko twaganiye bihagije, n'abatukurikiye nabo batubwire uko bari kubyumva, batwandikire muri comment. None umuntu birashoboka ko hari umukristo ajya gusenga, afite Bibiliya ye waranasoma, ariko ntago abasha gusobanukirwa neza. Ni ukuvuga ngo nubwo twese dusoma Bibiliya, ariko ntago dusobanukirwa kimwe. Abantu bumva ibintu bitandukanye, ndetse n'abantu basobanukirwa mu buryo bwimbitse, cyangwa se mu rwego rutandukanye, buziguye mu buryo butandukanye, sibyo? Uwo muntu akora iki? Akora iki uwo muntu? Ngewe icyo ndi kubwira abantu, niba nsomye isomo uko naryumvishe siko nawe waryumvishe. Yego, hari igihe njye naryumvishe mu buryo budasesenguye neza.
nkora iki? reka nguhe urugero wenda rw'ibintu usibye nyine abantu b'iki gihe ko bafite ibyo baziruye ariko nguhe urugero rw'ibintu nzi biri muri uyu mujyi nge naganiriye n'umuntu arambwira ati nuko nguko bimeze. Wari uzi yuko kubaka amazu yo gukodesha nabyo bibarirwa mu mivumo? Buriya umuntu wabanye n'Imana neza akabana n'Imana neza akabazi amategeko y'umwuka w'Imana ntashobora kubaka inzu zo gukodesha. Ibi mbivuze mu mbabarire nababwiye ngo nzajya mvuga ukuri ndi imbere yanyu. None urugero muri uyu mujyi abantu bagera kuri 2 bafite parcelle nini ziri mu bipangu byabo banze kubaka amazu yo gukodesha kuko bavuga ngo gukodesha ntabwo Imana ibyemera, kandi koko ntabwo ibyemera utagira ngo irabyemera. Usibye no gukodesha n'umurimo umwuga uri muri iki gihe mu mijyi hari abantu bafite umwuga witwa ubusherisheri cyangwa se ubukomisiyoneri. Uriya mwuga ntabwo ari umwuga w'Imana, icyo mu cyumvi ntabwo nkishe. Ikindi hadutse n'abantu bagenda bavuga ngo imyenda ishaje. Uretse nkubaze wigera kure yego tutavuga n'ibindi sibyo? Wemera ko muri iyi si twese turi abanyabyaha? Yego, ku bwa kamere turi abanyabyaha. Rero ni ukuvuga ngo mu magambo makeya niba tureba tugacumura tugatekereza tugacumura yego tukavuga tugacumura ni ukuvuga ngo ibyo tubamo byo imibereho yacu yose ni icyaha, sibyo? Rero wijya muri ibyo byose n'ubundi benshi barabizi ko ibyo mvuze se warubizi ko kuba umusherisheri atari umurimo w'Imana? Usibye kutanabinye neza ntushake ntunabyemere nanjye sinshaka kubikwemeza. Ni serivisi ubutanzi ibyo ndi kuvuga ahangaha wenda reka nkumve icyaha gishingiyemo ni iki? Icyaha gishingiyemo turasa ku ntego nguha urugero. Ubu ngubu nge nawe ntituri inshuti. Uramutse uri umusherisheri kuko turi inshuti byatuma utanca amafaranga kandi turi inshuti? Kandi abigufashamo ugomba kumpemba. Urakoze cyane. Icyo gihe rero ubusherisheri ntabwo bukorera mu bushuti, kandi iby'Imana bikorera mu akazi kantunze. Akazi kagutunze iyo kataje mu bushuti ntabwo buri mu Mana. Kubera iki? Mu Mana ni ikintu umuntu akora kikaba kivuye ku bushake bw'Imana, ni icyo akorera mugenzi we ku buntu. Nacyo icyo ukorera ku kiguzi ni akazi, ntabwo ari ubunywanyi cyangwa ubucuti. Basherisheri bakomisiyoneri mbagira inama ni mubivemo rwose, ntabwo ari umurimo w'Imana mwabantu kandi muzarimbuka. Atuma abantu noneho basika bibaza icyo ni akazi, sibyo? Niba ari akazi karaguhemba. Reka ni ukuvuga ngo ngewe niba uje ukambwira ati wamfashije gushaka inzu ni akazi umpaye, ugomba kuyigushakira ukampemba, sibyo? Noneho na wa wundi nawe nakurangiye namurangiye umukiriya nawe arampemba, ni akazi. Umbwira icyaha kirimo. Reka nkubwire ikindi kintu rero uranyibukije ahubwo ubusherisheri nari maze kubuvugaho, kandi ni icyaha, ntabwo ari blague kuko hano ntabwo ndi imbere ya kamera. Izi ntabwo ari blague, ni icyaha. Mvuge n'ikindi kintu, no kugura mu cyamunara ukagura umutungo w'umuntu w'inshuti yawe mu cyamunara nacyo ni icyaha. Umva, baramutse bagiye guteza inzu yawe cyangwa bagateza ibikoresho byo mu nzu yawe mu cyamunara, nge ndi inshuti yawe mubaza kubigura nkazamo, ubukoze icyaha. Ubukoze icyaha cyo mu cyumba. Kuki ntabigura? Yego, igihe runaka n'ubu n'ubushobozi uzayansubize mbigure. Icyo gihe rero ntabwo ubibiguze ku bwawe, ubiguze ku bwa mugenzi wawe, icyo ntabwo kikubera icyaha. Urakoze cyane. Iyo bimufashijemo ntikikubera icyaha. Buriya kugura imitungo y'inshuti yawe iri gutezwa cyamunara ni nko kugura umurambo wa mugenzi wawe ukawurya. Kuki? Reka nsohoze, turi kwerekeza mu gusoza. Subiza icyo kibazo nari nkubajije dusoze kuko warumbajije ngo nari nkubajije nti dusoma Bibiliya twembi ariko ntago tuyumva kimwe. Ngewe utayisobanukirwa neza mu buryo buziguye nkora iki? Ni ugusenga Imana. None se nge narayivukanye? Ibi ngibi ndi kuvuga ntabwo nabivukanye, ni Imana ibitanga. Iyo Imana ibonye ufite umutima ushaka kumenya, Imana iguha gusobanukirwa
ibintu byinshi by'ingenzi byo mu ijambo ry'Imana. Aha, urakoze cyane. Ikintu kiba ku muntu wabisobanukiwe, burya inshuro nyinshi usobanukiwe ijambo ry'Imana ntabwo ushobora guhuza na rubanda. Kuko hari ibyo abantu baba bagendera mutagenderamo uri gukurikiza ijambo ry'Imana. Aha, urakoze cyane. Bantu mudukurikiye mutwandikire muri comment iki kiganiro sinzi kabisa, mutubwire uko mubyumva, mutubwire uko mubitekereza. Jeremy ndagushimiye cyane. Urakoze cyane. Nakagaruka ikiganiro tuzongera n'ubundi tuganire. Dusoza n'isengesho, unashyireho nimero zawe hanyuma dusoze. Nimero zanjye za telefone ku bazashaka ko tuganira kuri telefone ni 078 018 36 abakoresha Airtel cyangwa Tigo ni 072 73 70 Imana duhana umugisha. Witeka Imana ishobora byose, urera kandi urakiranuka, uri data twese uri umubyeyi wacu w'umutabazi. Tukweretse iki kiganiro utume kigira umumaro ku muntu wacyumvise, kandi uhereye none utwereke ukuri kwari guhishwe mu izina ryawe rikomeye, kugira ngo tugendere mu buntu bwawe. Urakoze ko tugira neza kandi ukaturengera mu izina rya Yesu. Amen. Jeremy nkushimire cyane, Imana iguhe umugisha. Namwe Imana ibahe umugisha. Mwese mwari mudukurikiye, mwabanye natwe kuva dutangira. Mbabwire ngo Imana ibahe umugisha. Mutwandikire muri comment, mwibuka gukora subscribe, like, share na comment yuko mubyumva. Njye na The Pure, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Imana ibahe umugisha.